kuri vuga ku mpamvu bahanze bambara fime mu bitaramo n'iki nza kubisobanura ko bishinaga babizi hari nk'umuntu uzahagaramiza abenshi babasinze wavuze ihe mpamvu aka yubwira bavuze ihe mpamvu yubwira bavunye nyinshi wasanga ari rumaguruha nago nanago nabe hatari mpiwe isinzi no nandi yo nateretse mu fime no kwikora nafata ndakunda iyo nateretse mu fime hano krema ntago bituma turi gucanwa eh abari kuri level imwe reka dore kwizo mpamvu impamvu ya mbere ari n'umuntu wanyandikiye mu kiganiro ngo buriya abantu bambara fime cyane ngo imboni z'amaso zabo zirapfa Arebe ngo kuba ananiwe amaso yabaye mutoka tukuye cyane aka kubyerekana harimo arebe n'umusembro uko kunanirwa rero kurahita guhura n'ibyo kirema ari kuvuga yego yego ayo umusembro ngo kandi nite muri interview kuri Kigali kuri televiziyo bakabona amaso yaje nagaveze neza bavuga ati buntu avuye byageze bite agahita mu kwerekeka aho nyine izo mpamvu tanze nagenda nzikarasa nkana kubwira n'umuhanzi uri muri izo mpamvu sesengura niko kazi kawe hera ku mpamvu ya mbere nkubwire class irimo abahanzi niki sibo yaguhereye akazi abambe impamvu ya mbere tuma yambara nizihe ngo bite mubwira abahanzi barimo kuri stage kuri stage mu rwego rwo kwiri kugabanya urumuri urabona kuri stage aba writing amatara afite amabara menshi ahangaha nashyiramo umuntu witwa Dani nanone buretse nkubwire kuko nta gikoresho na kimwe ajyafata nashyiramo umuntu witwa ngo niwe muraperi wenyine uririmba mu bukwe abari we kabisa abari wese rwose ko Bulldog nabonye asigaye aririmba mu bukwe bro rirajambo ko nshaka ko Danazari hindu nashyiramo umuntu witwa abazambara kubera kwirindura umuri ariko niyo navuga n'urugero ariko n'umuntu witwa Yago nawe wamushyiramo tugendeye kuri spekulasiyo zabayeho ku magambo yavugiwe kuri Twitter tugendeye ku makuru y'abamotari tugendeye ku makuru y'abamotari bavuga ko ariye mpamvu ituma Yago yambara fumeri ibihari ngira iyindi type y'abantu vibrator uzi babiri gusa oya nuna navuga mu mwenda ndamubwira kuko abenshi bari mu kindi cyiciro kabiri navuze ku bijyanye no kwanga guhuza amaso n'abafana cyangwa se bitewe n'isoni ahangaha nashyiramo Chris Easy urumva cyane rwose nashyiramo Christopher Muneza nashyiramo Christopher yego nashyiramo Roscana aha yego nashyiramo uwitwa Kevin Kadewarenzaho n'agapfukamunwa Kevin aya Kevin kandi birabyo no kwiyumva nabyo kwiyumva ibyo murabyanze se uziko uziko niyo ryanze kandi akararana eh hari abantu bazuko no mu rugo ari abastar Kevin kade yambara itaratara ry'umukara akagerekaho n'agapfukamunwa k'umukara urabona hari biriya bihugu ngo by'abayisilamu mu biri biriya bihugu by'abatalibani n'iyo ki babandi bambara bagahisha amaso kuri sharia ariko n'agapfukamunwa gafite impamvu nyinshi umuvandimwe nawe nako tuzakuvuga agapfukamunwa gahisha byinshi hari umuntu waneye story ngo Kevin kade yari ari kumwe n'ikindi cyamamare kimwe ahantu hamwe hanyuma nyine bari bicaye basohotse Kevin kade yashyizeho fime yambaye n'agapfukamunwa kandi umuntu bari kumwe tugiye mu bikorwa no ku izina mu Rwanda nyine ari hejuru ariko uwo muntu we yari free ari gusangira n'abantu noneho bahuriramo muri iyo club n'umu diaspora rero wifitiye noneho amayira ari kumeneka urumva ababonye cya cyamamare kinda barayagaya baragisuhuje ati nari narakubuze ndagukunda cyane amutamo ewa nabamutayemo bikomeye byatashye ariko amutamo Kevin kade nawe agapfukamunwa bagataye muri puberi iri ndetse abari hayo umuseriveri atakira tipu yari neza ati mwabimenye ko nanjye ndi hano cyangwa Imana izagufashe nuhure n'umujama witwa Silivizo ubanza azi yuko ariwe musitari wa mbere muri iki gihugu weretse n'agapfukamunwa ubanza tugerekeranya ari nka tune